muraho neza. Uyu munsi rero noneho ndababwira inkomoko y'insigamugani yitwa bateye Rwaserera. Uyu mugani bateye Rwaserera bawuca iyo babonye ahantu basahinda bateye imvururu, niho bavuga bataba abantu bateye Rwaserera. Wakomotse rero kuri Rwaserera w'i Rusororo hariya mu Rukaryi rwa Kigali ahagana mu mwaka w'1700. Muti ibyo byaje bite, byagenze bite? Ubwo hari ku ngoma ya Kirima wa kabiri Rujugira, maze hatera akanda k'inzara kayogoza Ubwanacyambwe, kayogoza Urukaryi, kayogoza Ubuganza. Aho rero hagatura umugabo witwaga Rwaserera, akaba umukungu ukomeye cyane, afite amasaka yuzuye ibigega. Abantu bo muri utwo turere bakajya kumucaho inshuro, ndetse n'abafite ibimasa n'amasuka bakazana akabahahira, akabaguranira, akabaha ibyo kujya guteka. Inzara rero igumya guca ibintu muri utwo turere. Bukeye umugabo wari utuye mu Buganza bwa Kiramuruzi witwaga Rubanguka rwa Mpama ariko arajya gukeza Rwaserera. Ageze iwe ati nje kugukeza ngo nsindire iki cyago cy'inzara. Rwaserera aramwemerera, aramuhaka, amushyira mu bahinzi be, nuko barahingana. Bukeye Rwaserera ajya kureba uko abahinzi be bahinga, asanga Rubanguka arihagarariye. Amubonye aramutonganya, ikigeretse kuri ibyo aramutuka ati dore ngo iyo nyana y'imbwa y'umuganza w'umudeshyi ngo irandehereza abakozi, nta soni, nkabona iwanyu mwararimbuwe n'inzara n'ubwo bunebwe bwanyu. Rubanguka yumvise ibyo ngibyo ararakara, isuka yijugunya mu murima, aragenda n'inshuro yari yaciye atayitwaye, ataha iwabo Kiramuruzi. Agezeyo rero abitekerereza abaturanyi be, ababwira uko Rwaserera ari umugome wagoswe n'umurengwe bikabije. Amaze kugenda Rwaserera biramubabaza, ati nta wundi muganza nzongera guhingisha cyangwa ngo muhahire. Kuva ubwo rero uje kwa Rwaserera guhakwa, akamubaza aho aturuka. Yamubwira ko aturuka i Buganza, uwo akamwirukana. Abanyabuganza rero babura aho bahahira. Haciye iminsi Rubanguka bagisha inama yo gutera Rwaserera ngo bamunyage ubwo bukungu, abakangishe. Bati ntabwo twakwiteza umuntu ngo ejo bitazatugwa nabi mu batware cyangwa ibwami. Abandi barembejwe n'inzara rero baremera bati tuzamutera ahubwo bazatwice aho kugira ngo twicwe n'iyi nzara. Nuko ngo bugorobye rero barikora baboneza y'i Rusororo ijoro ryose, ngo mu museke wa mbere utambitse bavuza induru ndende, bati umwami yatanze Rwaserera. Rubanda rero bakangukira hejuru, abanyanzara bose babyumvise batanguranwa kwa Rwaserera. Mbese igihugu cyose ngo kirashika n'isahinda gitera Rwaserera. Baramusakiza, baramusahura, ibyo yari afite byose barabijyana. Urugo rwe rero ngo baruha inkongi, bararutwika, rurashya rurakongoka. Ahari we haratikira, hazize uwo mucancuro Rubanguka rwa Mpama w'i Kiramuruzi. Kuva ubwo rero babona abantu bari ku musozi basahinda cyangwa mu rugo basahinda, bakavuga ngo bateye Rwaserera. Ubwo baba bagereranya n'abateye Rwaserera w'i Rusororo azize agasuzuguro k'umurengwe k'ibyo yari atunze. Gutera Rwaserera rero ni ugutera imvururu z'urudaca, akaduruvayo.